Ururimi rwoshywa n'urundi. Rimwe umunsi w'ubunani wari wegereje, hakaba umugabo n'umugore bari bamaranye imyaka myinshi. Ku mugoroba wa joro baricara baganira ibyamvahe na njyahe. Reka si umunezero bari bafite bombi, dore ko uwo mwaka wari unashize bawufitemo amahoro n'amahirwe menshi. Ariko se ugira ngo urwo rugwiro rwarawushoje? Byabara kari harya. Ikije guhungabanya icyo kiganiro cyari cyuje ituze kije kuba iki? Reka wiyumvire. Henga imbeba bubeba igira itya iti turururu, ibace hagati yanduruke. Batangira kuyiha urw'amenyo, bariyamira cyane karahava, baraseka barakwekwenura, sinakubwira. Aho bazanzamukiye, umugore ati: "Iriya mbeba nahoze nyirora muri iriya mfuruka y'epfo." Umugabo ati: "Oya, imbeba iturumbutse mu mfuruka ya ruguru, niho nahoze nyirora isereganya." Umugore ati: "Rwose iturutse hariya hepfo." Umugabo ati: "Rwose waroye nabi, iturutse haruguru." Umugore ati: "Ubundi ndakuzi, ntacyo ujya wemera, wakwemeye ko nayibonye neza." Umugabo ati: "N'ubundi ni uko abagore mwabaye, mujya impaka zanga turwane." Undi ati: "Aha wenda ni ibyawe, wava aho unahakana ko mvuga ukuri, ngo ni ay'abagore." Umugabo ati: "Ndakuzi." Umugore ati: "Ndakuzi ari jye." Sibwo umwe azirimukiwe, sibwo undi afashe ubushungu, sibwo bashunguranye ubwo ye ngaho ye nguko ruri hasi ruri hejuru. Umwe ati: "Urushyi nturuzira." Undi ati: "Ngiyi inkoni, umva umugeri, umva igipfunsi." Nuko barakomeza baragundagurana, amaherezo baza gukizwa na mbuga. Kuva uwo mugoroba barasirika, ntihagira uwongera kuvugisha undi. Burira buracya, bakirakaranyije, burongera burira. Bukeye umunsi w'ubunani uragera. Noneho umugabo iby'abagabo agerageza kurura umugore we, aratangira aramubwira ati: "Niko nyirana, kuri uru mwaka mushya watangiye tukaba tutari dukwiye kuwutangirana uburakari, twakirengagije ibyo twagiranye ejo tukabyihanganira, maze umwaka tukawutangira neza." Umugore ati: "Rwose nanjye niko mbyifuza." Nuko baraseka, bifurizanya umwaka mushya muhire, mbese biba nk'aho ntacyo bigeze bakorerana. Baranywa, bararya, bishimira umunsi w'ubunani. Hashize umwanya, umugore arahimbarwa, abwira umugabo we: "Erega n'ubundi twari twapfuye ubusa, wese ko nakubwiraga ko imbeba iturutse hariya ukanga kubyemera." Umugabo ati: "Ibyo byo kabishywe ntabyemeye, siho yaturutse, yari iturutse mu mfuruka ya ruguru." Umugore ati: "Waroye nabi." Umugabo ati: "Waroye nabi wowe." Umugabo ati: "Ntacyo ujya wemera, ndakuzi." Umugabo ati: "Wowe wavutse ntacyo wemera." Umugore ati: "Urasubiriye kandi." Ubwo ga nanone intambara ibirarose, baremveka, barwana inkundura. Icyo gihe ngo uwakabije ngo ni ntibura kibara. Jye sinari mpari, nayo nagiye ibugibwa nidagadura na bunani.